Ikaze kuri YouTube channel Martin Art. Ni mu kiganiro Ibyiyumvo ku ngingo zitandukanye hamwe na Martin. Uyu munsi mu kiganiro Ibyiyumvo nageze nti urubyiruko duhugijwe n'imigirire n'imigenzo by'urukerereza, mu by'ukuri bitadufitiye akamaro. Kuko nitwe bantu duhora dutaka ubukene urubyiruko turi gutaka ubukene, ibintu bimeze nabi, amaganya ni yose, kandi ugasanga imigirire n'imigenzo yacu ntabwo bishobora gutuma tugera ku iterambere twifuza, kuko imigirire n'imigenzo yacu ntabwo bituganisha ku byifuzo byacu, ahubwo duhora tuganya. Nitwe twaduye ngo nta myaka 100, ngo ibintu mbese utamenya ku buryo ki n'igihombo ubonye ushaka ngo kugitera umurwi, ugira ati nta modoka igura cyane. Rero usanga ari ikibazo, kuko imigirire n'imigenzo yacu ntabwo ishobora kuzatuma dutera imbere, kubera ko duhora mu rujijo, ntitwibwiza ukuri. Mu by'ukuri n'ujya gutera imbere agira imitekerereze, imigirire, imigenzo, agira ingendo agenda, agerageza kujya mu nzira nibura igaragara ko ishobora kumuteza imbere, akagira amahame, intego, uburyo agendamo, kugira ngo haramutse n'uwuzagufata akaboko azagusange mu nzira. Ariko se uracyayibereye mu bitekerezo bifutamye by'amaganya bidafite gahunda? Kuko nk'ubu iyo duhuye, umuhuro wacu uba ari uw'amayoga n'amatabi. Igihe twicaye tujya inama, aho kugira ngo tujye inama y'uko twakwiteza imbere, tukaba tubwirana abakobwa beza ngo b'imbavu ndende. Niko njya numva benshi mbana nabo, ngo ni abakobwa beza b'imbavu ndende. Turangirana ati muri icyo gipangu habamo abakobwa beza shahu, ati kiriya nacyo ngo yemwe shahu. Ubu reka jyeweho nashwanye n'izo nshuti zanjye twajyaga tuganira, kuko ngo dore ko mba mu rugo rurimo abakobwa beza cyane, ni banyamutegwa amaso. Rero ngo nabimye nimero z'abo bakobwa b'aho nkora. Rero ubu twarashwanye kubera ko ntabwo nshobora gusubira kubicaramo, kuko ngo nabimye nimero ngo mbahera pasi. Rero urumva ni ikibazo. Ngaho ibaze uwo muhuro uduhuza, ubundi twaba twicaye tuganira, tukabwirana ukuntu tugomba guteranya amafaranga tukagura inzoga, kandi ni uko twicaye tujya inama, ngo inama tujya ni yuko iyo ufashe icyuma ukakivanga na byeri ngo aribyo biryoha kurusha, cyangwa mbese tubwirana iby'amabanga y'ukuntu banywa inzoga, aho kugira ngo tubwirane amabanga y'ukuntu abantu bashobora gukora bakiteza imbere, bakihangira umurimo n'ibindi. Ariko turi mu bihe, turi mu migenzo y'urukerereza idafite icyo itwungura mu by'ukuri. Rero urubyiruko, rungano, dukwiye kwibwiza ukuri, tukava mu manjwe n'amateshwa turimo, kuko igihe tuhoze muri ibi tuganya, tuzahora muri urwo rubuyero ruzaba uruzerero rw'imyaka ibihumbi 100, kuko ntabwo dushoboye gukora igikwiye ngo twibwize ukuri, tugende inzira nyabagendwa, tuve muri ubwo bwigunge, tuve hasi dukore, tugene amahame, intego by'ukuntu tugomba kugenda kugira ngo tugere ku iterambere. Ahubwo ugasanga igihe wamaze kuba ubona ko ntabyo, ugiye kujya inama n'abo muteranye mukanywa inzoga, ubundi mukabwirana ahari abakobwa beza. Urumva ni ikibazo. Rero ni ikibazo. Usanga rero iryo terambere kurigeraho bizagorana y'ubusa, kandi dukwiye kwibwiza ukuri, tukava mu rukerereza, mu migenzo n'imigirire by'urukerereza. Sawa rero, ubwo ni uko nagira ngo nkanyuzeho nako mvuga nti icyo gukora yego biri kugorana, usibye ko wa mugani tunavugisha ukuri n'abasaza barikubiye, ariko nibura uko bishoboka kose natwe dukwiye kwibyazamo imbaraga, kandi tukirebamo ibitekerezo bifite imbaduko, bifite ubushobozi bwo gutekereza cyane kurusha, ku buryo dushobora kwihangira uburyo ki natwe dushobora gutera imbere, ariko tudahujwe n'amayoga n'amatabi cyangwa n'uburaya n'iki byose nibyo biduhugije. Umwanya wo kugira ngo witekerezeho, utekereze icyo wakora, uwufata uri kuri ka telefone, aro aro. Hari abarara amajoro, hari. Yirirwaho, hari n'abatakaza akazi kubera izo phone. Urumva rero ni imigenzo y'urukereza, ni imigenzo y'urukereza. Tugwiye kugira ukwibwiza ukuri, tugakora ibijyanye n'ibyo twifuza. Rero hari ibyo twifuza, kwifuza turifuza ibyiza, ariko imigirire yacu n'imigenzo ntabwo bitwemerera kuba ibyo twifuza twabigeraho. Rero nicyo gihe ngo dutekereze bijyanye n'ibyifuzo byacu, tureme intumbero zacu, zireme imigirire, imigenzo, bireme uburyo tugomba kubaho, amahame tugenderaho bitwerekeza mu nzira yo kugera ku byifuzo byacu, ku iterambere. Niko bikwiye kugenda, kandi nibyo mbifurije, nanjye mbyiyifuriza, kuko nibyo bundi byakaranze urubyiruko, nibyo byakaranze umusore, umujene rwose utekereza neza. Sawa rero, murakarama, mwari kumwe na Matene.